Amahoro n'ubuntu biva ku Mana bibane namwe mwebwe bavandimwe muri Kristo Yesu ndetse n'abandi bazizezwa n'ijambo ry'Imana. Ndabasuhuje ni musima kwere difidele muvugana. Ariko nejejwe cyane no kubabwira uwo ndi we, yaba uyu munsi cyangwa se mu gihe cyahashize kuri njyewe. Ariko nkumva no muri ibyo byose natangira mvuga narinde wundi umusima kweru mvuga ninde yarinde byagenze bite n'ubu ngubu kubera icyahamya yuko none hari umwana w'Imana. Ntabwo ari ikintu cyabaye umunsi umwe ngo yenda mbe nari umwana wa Satani uwe mbe ndi umwana w'Imana nabyita ubuzima. Ariko reka ntangire yenda kugira ngo murusheho kubyumva neza. Nabyita amahirwe mu ruhande rumwe, ariko nanone nkabyita umuvumo w'icyaha. Impamvu navuga ngo ni amahirwe, namenya ubwenge, ibi twita kumenya ubwenge bw'isi, kumva utangiye kuba ubasha kumenya bya muntu. Mba mu muryango wa Gikristo, uwo bita umuryango wa Gikristo mu magambo rusange. Nakoze mba natangiye kumenya ubwenge nisanga mu idini ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi, njya n'umuryango wanjye n'abavandimwe. Nkora ntozwa gukurikirana neza ibijyanye n'imihango n'amategeko byose by'idini, ndetse navuga yuko mu bo tuvukana turi abavandimwe bane. Ninjye warushagaho, sibyo kwiyemera nka bya bindi bya Pawulo byo kuvuga ngo mu b'imbere nako mu bijyanye n'amategeko nari inyangamugayo, ariko ngendeye kuko nabanaga nabo cyangwa se imibanire yanjye n'abavandimwe ndetse na mukecuru ari we mama wacu, ninjye warushagaho kuko byagezeho na mama abo mukuru w'itorero abamubwiriza butumwa bushake, ninjye yamutwazaga ibitabo aho yajyaga kubwiriza hose n'iyindi mirimo yose y'itorero yabaga agiyemo, ninjye wabaga uri hafi ye kuko ninjye wabashaka kumutwaza ibitabo. Ubwo rero nko kuri icyo gihe ndibuka yuko mu itorero ry'abadivantisi habamo ibyiciro, ubu bisigaye byitwa ibihande. Hari icyiciro cya mbere cy'abana bita ibitambambuga, icyo nakibayemo njya mu cyiciro cy'abana rwose ndi intyoza, mu cyiciro cy'abana mu rubyiruko. Mu rubyiruko ubwo nari ntangiye kuba nabasha kuba umwigisha nko muri icyo gihe cyaba icy'amigisho cyangwa se ibindi bikorwa byose byakorwaga cyangwa se no mu bindi bikorwa twabaga turimo, cyane nk'urubyiruko rw'abajiya n'urubyiruko rw'abadivantiste, byose twabikoraga ariko twumva yuko tubikora kugira ngo tugire aho tuva tugire naho tugana. Ubwo kugira aho uva ni ukuvuga ngo uri kuva mu byaha urushaho kwegera Imana, bikavuna. Uwagerageje kubikora wese yumvaga ukuntu bivuna. Ariko nkiri aho kugira ngo mwumve ukuntu byahisaga nk'uburetwa, cyane nko mu itorero ry'abadivantiste, kuko ndaza kubabwira n'ayandi nabashije kunyuramo mu itorero ry'abadivantiste ho, cyane ku munsi w'isabato cyabaga ari ikintu gikomeye cyane wagombaga kwitwararika ku kintu cyose. Ndabuka hari igihe twavaga tuvuye gusenga, yari umunsi tuvuye gusenga mu materana arangiye nko mu masaa saba saa munani, tukagera data wacu yari afite resitora hafi aho twacagaho dutaha. Hari ku munsi w'isabato tubonye aradufata aratugaburira. Icyo gihe twaje guhanwa, ariko duhanwa isabato irangiye. Turahanwa rwose, twari ibyatetswe ku isabato. Indi nshuro bya bindi by'abana nikora bibiriya ntabizi, ntabwo baguhanaga muri amasaha y'isabato, ahubwo barindiraga yuko isabato irangira. Nzaguhana yuko nikoreye bibiriya ahubwo ari niho haba n'ubujiji. Yenda nari gushimirwa yuko nikoreye ijambo ry'Imana, ariko noneho birangira bibaye igihano ko nikoreye bibiriya ngo nikoreye ku munsi w'isabato. Kwari uguhora usa nk'aho urwana. Ndibuka yuko najyaga n'impaka n'abantu mbabwira ngo nimba mutubahiriza isabato, ndetse nze no kumenya impamvu
kubara nkamenya ngo ku isabato nkababwira ati risomo urebye muri risomo aravanga nutangira kubara utangire kubara ku munsi wa mbere w'isabato twajyamo muri zaruka matayo na matayo aho Yesu kuzuka kwa Yesu aravanga kare kare mu museso ku munsi wa mbere akaba n'ibiri ijambo ry'Imana Yesu anongo kare kare ku cyumweru mu museso bikagaragara yuko umunsi wa mbere ari ku cyumweru wabara koko ugasanga uwo bita kwa gatandatu abadivantisi bakarita kwa karindwi wowe ugasanga niwe munsi wa karindwi ukumva rero ntukagire umurimo wose ukoraho ntukagire iki rwose ukibombarika wumva yuko urushaho gukorera ijuru aho abantu bose baba mu mpande zabo zose babamo bagerageza kumva yuko bashaka gukiranuka ku mategeko cyangwa se ku mihango yose yabegereza ubwami bw'ijuru nabaye mu yandi madini atandukanye ariko mu badivantiste niho harusha ahandi hose kumva yuko koko barushije abandi bose gukiranuka mu bijyanye n'amategeko ariko ikintu giteye agahinda uko byagendaga kose uko arushagaho kose niko arushagaho kumva urimo ahubwo gusayisha ntabwo wateye ikakurushaho kumva ari gusayisha nkabura amahoro rero mbura amahoro ngira amahirwe mukecuru aza kumenya ubutumwa mbere yanjye ariko ndamurwanya numva yuko kuva aretse isabato nkamaza ngo ubuzabasha gufata isuka ku isabato tujye guhinga akagerageza kunyereka isabato icyo ari cyo ariko simbyumve ku isabato ari ikiruhuko ikiruhuko akaba ari Kristo kumuntu atagikeneye umunsi wo kugira ngo kuruhukaho ahubwo akeneye kuruhuka mu buruhuko Yesu yamaze guha abamwizera nkumva ibyo bintu nyine ntibibaho ntabwo ati ndabyumva ugiye kuzajya wikorera ibyaha gusa kuko wumva yuko wageze ngo mu kiruhuko ubwo ngira igihe cyo kujya muri secondaire ngira n'amahirwe niga no mu kigo cy'abadivantiste ariko na mbere hose nari naragize mu ishuri ariko bitewe na situasiyo ziza nabayemo kuri iryo shuri biza gutuma ndivamo njya murinde ariko ngeze muri iryo shuri rinde ryari ry'abadivantiste ngezemo kuko nari umudivantiste rwose kandi nanabikunda mbaye umudivantiste ndakekana nabayemo n'umudivantiste mwiza kuko kubanze neza naririmbaga muri korali zigeze muri eshanu mu rusengero rumwe ku buryo wasangaga iminsi yanjye yose ari repetisiyo buri mugoroba yabaga ari repetisiyo mu magurupe mu makorali agiye atandukanye ariko namara no kuririmba twatumaze no gukora igitaramo bakaza bansubiza baririmbye neza baririmbye neza ibyo nabyo nkumva ni ibindi bigiye kunshira hiteka rimwe nza kubaza hari igihe cy'amavuna muri icyo kigo nakundaga kubaza cyane bigeraho bampagarika kuzongera kubaza ngo ibyo ubaza ntago bihura ubwo nabazaga iki nabazaga ku bijyanye n'icyacumi maze kumenya umumaro w'icyacumi n'impamvu Imana yasize icyacumi nabaze se ubu uyu munsi biracyari ngombwa yuko dutanga icyacumi ku icyacumi twamaze kumenya nyiracyo yari nde yari umurewi umurewi akaba umutambyi umurewi akaba ataragiraga gakondo muri Isirayeli ahubwo umurewi yagombaga guhora ku rusengero nta n'undi murimo akora none icyo cyacumi kikaba cyo cyabaga nk'ikimutunga we n'imiryango ye nimba atakiriho umurewe ko umurewe ari umutambyi nyuma hakaba harabonetseho umutambyi ariwe Yesu Kristo kandi akaba yaratambye rimwe gusa nk'uko ijambo rye ribivuga bikaba bihagije n'impamvu ki hakongera kubaho icyacumi nabaye icyo kibazo byari byose yashobora kuba haraburize igisubizo cyabyo ariko bahita bampagarika no kuzongera kubaza haba dusenga cyangwa se mu zindi gahunda zose z'urusengero numva mpfundikiriye ahantu ntabasha kuba nasobanukirwa ariko nkomeza gushakisha numvaga njye ndi umushakashatsi mu bijyanye no kugira ngo menye ubundi muntu icyaha kimuvaho gute kuko buri gihe nahoraga nshaka ikintu cyatuma mvaho icyaha ibyo nabashaka gukora byose uko nasengaga kose yewe niyo nabyukaga nakagukaga numva nakoze icyaha kandi nari nsinziriye nza kugera aho mbura amahoro aho nigaga naheze icyiciro cya troncome njya mu kindi kigo naho masanga hari bakeya b'abadivantiste bateranaga ku munsi w'isabato naho njyayo kuko niho numvaga ngomba kwisanga ariko ngezeyo biranga numva wapi ndavuga ati rero nta bundi buryo
ntangira gushaka Imana iyo nakita Imana y'abarokore. Mu barokore bafite Imana ivuga. Noneho nicyo gihe cyo kujya guhura n'Imana ivuga njye nyibwirire. Ubwo nambwiraga bose nkabwira ati rero nibaje guteranira namwe. Nyabuneka mumbwirire Imana ize kumvugisha imbwire. Imbwire uburyo cy'icya kivaho nicyo kintu nshaka. Kuko nta kintu na kimwe numva kibasha kunkuraho icyaha. Ndasenga rwose, ndaririmba rwose, ndanibombarika ngo ndakore icyaha. Ariko buri gihe mbona ndi umunyabyaha. Ngiye muri ntangiye guterana nabo bikanga. Ariko ngaterana nabo rwihishwa kuko numvaga nkiri umudivantisite. Ariko nkajyayo kugira ngo ya Mana y'abarokore nimvugishe. Niho nzabasha kumenya yuko koko ariho hari Imana nyakuri. Mbayemo naho biranze, banjyanye mu byumba by'amasengesho biranga. Nyuma yaho ndavuga ati Imana y'abakristo y'abarokore n'Imana y'abadivantiste biranze, njya muri Isilamu. Nabanje kujya muri Isilamu mu buryo bwo kuganira n'abarambwira ati rero kugira ngo usobanukirwe ni ukubanza kwemera kuba umusilamu. Mba umusilamu mu buryo bwari bungoye, ntabasha kuba nasenga nk'uko basenga kuko bafite uburyo bwabo bakoresha basenga mu rurimi rw'Icyarabu. Byansabaga yuko mbanza kubanza kwiga amasengesho. Uko nigaga ya masomo bingoye iyo mu ishuri amwe namwe bikananira nkayaburuka, ni nako naborose amasengesho ugasanga rimwe na rimwe sinzi ibyo ndi kuvuga. Ariko kugira ngo umenye hamba ati basi ibyo ari byo byose muri Isilamu nshobora kuhabona ukuri ntabonye mu barokore ntanabonye no mu badivantisite. Mbaye muri ubwo buzima naho hari imigenzo ndetse n'amategeko yawe nabyo bitoroshye ndetse bikangora cyane kuri njye kuko ho noneho byari ubundi buzima bushya nari ntangiye. Hari ibyitwaye duwa ngomba kuvuga mu gihe ngiye kuryama, hari duwa ninjya koga, hari duwa ninjya muri tuwarete, hari duwa ninjya muri dushe, hari duwa ibintu byinshi. Kandi numvaga nyine kugira ngo mbashe kugera kuri icyo kigero cyo kuri iyo Mana nyamana ngomba guca muri ubwo buzima. Ntibyatinze ngira aho mba n'umuyobozi umwe mu Bisilamu kuri iryo shuri nigagaho, atari ibindi ubundi buryo ahubwo kubw'umuhate numvaga mfiteho kugira ngo mbe mu Isilamu nyakuri mbashe no kumenya iyo Mana. Ikintu nanone cyatumye mbura amahoro mu buzima, naravuze ati nibura abakristo bavuga ngo bakira ibyaha kubera amaraso ya Yesu. Kandi koko n'abayisilamu bakavuga ngo hari igitambo. Nkibuka igitambo ko ibitambo byatambwaga barabyemera yuko gutamba ibitambo byahozeho kandi yari inzira y'Imana yo gukira ibyaha. Naravuga ati rero nimumbwire ko abakristo bavuga ngo gukira ibyaha byabo ni Yesu. Mwebwe abasilamu kugira ngo mukire icyaha ni mu buhe buryo? Inzira ari hari ni ukubahiriza amategeko yose yose nk'uko Imana ibisaba. Nibyo nakita cyangwa imigenzo yose y'intumwa y'Imana nk'uko babyizera ukayikurikiza yose n'amategeko yose. Naho numva bimeze nka ya nzira zindi nahozemo kuko numvaga yenda naho hari uburyo bwo gukira icyaha, ariko nsanga naho nta nzira nayo ni bya bindi birandambira. Mfata umwanzuro wo kureka ikintu cyose cyitwa gusenga. Ariko nabiretse gutyo atari uko nari mubi bya bindi abantu bavuga ngo yenda uyu ni umunyangeso mbi ku bundi buryo. Hari n'umuntu uvuga ngo yenda wabitene oya, nageragezaga kwitwararika mu ngeso nari ndimo zisanzwe z'ubuzima busanzwe. Ndabireka ndavuga ati hari uburyo bumwe nzi ubuneza nsigaye nizera bwonyine. Imana iranzi, nabayeho inzi mu buryo inzi nimba nzarimbuka cyangwa nzabona ubugingo buhoraho. Ibyo bintu byo mbirabizi. Ntacyo nzakora kugira ngo ntarimbuka nimba nzarimbuka, nta n'icyo nzakora kugira ngo mbone ubugingo buhoraho nimba nzabubona.
ndabyihoreye rero ngenda nibereye pe imyaka ibiri irashize n'uwo nguwo rimwe mu bo twabaga duturanye babaga banzi yuko najyaga nkunda kuba ndi mu materaniro yabo atandukanye bakantumira ngo tujyane gusenga ndabaka yuko ari umubyeyi wageze untumira ngo tujyane gusenga ngo cyari icyumba ngo ukijyemo wese ngo aba yabonye Imana ndavuga ati Imana ishimwe ndavuga ati rwose Imana ninyemerera tugahura ndavayo nezerewe ubwo cyari muri icyo gihe navuze yuko ntazongera kujya gusubira gusenga ariko ambwira ati wicogora wasanga ari bwo buryo bwawe tuba turagiye rwose tugezeyo ntago ubusanzwe barakore bakunda gusenga ku cyumweru ariko hari iminsi y'imibyizi bari bafite igiterane turagenda twicarana ku ntebe imwe rwose gahunda zisanzwe ziraba uko bahimbaza barabikora byose bisanzwe nza gufatwa n'agatotsi fashwa n'agatotsi nubika umutwe mu maguru muri icyo gihe twatukiri mu giterane mu buryo basengagamo umwe mu bo twatwicaranye kuri iyo ntebe yari intebe ya benshi zimwe z'imbaho ajya mu mwuka kwa kundi bajya mu mwuka yagiye mu mwuka arazamuka agarutse yongera yikubita kuri ya ntebe bitewe n'uko nari nasinziriye nanjye mpita nsimbuka nsimbutse wa mugore wanjye hanyuma ahita avuga ati aha musaba kweri noneho Imana iramugendereye kuba menye mu gusimbuka nasimbutse nk'umuntu wikanze kuko urumva yari azamutse agarutse yikubita kuri iyo ntebe nanjye wari uri mu bitotsi nanjye mpita nkanzamuka aho ndebye nsanga ndi muri iryo teraniro ndongera ndicara ariko twatashyize yuko Imana yamvugishe mbega umwuka yanjemo arambwira ati rero mbwira ukuntu byagenze sinumvaga icyo ashaka kuvuga ati nabonye ujya mu mwuka ati ryaretse ntabwo nageze njya mu mwuka ngo ujye wasimbuka gasa mubwira uko byagenze ndamubwira ati rero njye bantanze ndasimbuka ariko nta n'ikindi kintu nabanyemo hariya n'Imana avangaraza kumvugisha nta nabonye ubwo rero butahuye arangije arambwira ati rero hari ikindi kintu kimwe rwose nimba ushaka guhura n'Imana nagufasha hari umubyeyi ujya usenga w'umunyamwuka arahanura akanarondora uzaza tujyaneyo aho nibyanga sinzongera kugutumira mva nagiyeyo ariko mvuga ati n'ubundi ibyo ari byo byose bishobora kuba ari nk'ibindi bisanzwe cyangwa se koko nibwo burya Imana ishakamo kugira ngo mpure nayo tugiyeyo kwinjira wagombaga kubanza kwatura muri icyo cyumba ubwo uwo mubyeyi yabaga ahagaze ku rugi ukamwegera ukatura kamubwira yarangiza akakubwira ngo ni uko ngo ugende Imana irakubabariye ukinjira angezeho arambwira ngo ni nature ndamubwira ati byose nta na kimwe ntakoze kuko nibukaga muri Yakobo uko hameze avuga ho nari narahasomewe cyane ntusitaye kuri rimwe ndetse ryoroheje kurenza andi yose aba yasitayeho yose ndamubwira ati nta cyane arakora ngo yango nimba nta cyaba utarakora byature nyine ubivuge mu mazina ndamubwira ati ndamusambanye ndi umwicanyi ndi umujura ariko mu gihe namubwiraga nkigera aho mvuze ngo ndi umwicanyi yabaye nk'uwikanze yenda yumvaga ko gusambana naba narasambanye ibyo birashoboka ariko ngeze aho mvuga ngo ndi umwicanyi ibyo bintu warabikoze ndamubwira ati Imana yonyine niyibizi ariko narabikoze ubu mubyeyi ashyira ku ruhande asohoka ku muryango yigira nk'uwemanukaho gatoya duhagarara hepfo ati se waba warasabye umuryango w'imbabazi wawe ubiciye ntabwo atoya ntawe nasabye imbabazi ati se byagenze gute noneho mbwira uburyo wishe ntabwo ati usomye muri Yakobo avuga ati usiteye ku itegeko rimwe muri ayo yose yoroshye kurenza ayandi yose aba yasiteyeho yose kuko wavuze ngo ntukice niwe wavuze ngo ntugasambane wavuze ngo ntugasambane niwe wavuze ngo ntukibe ubwo rero ku Mana nta na kimwe ntegeze nkora ngo none se nyine wamwishe byo kumwica cyangwa wamwishe muri ubwo buryo ndamubwira ati namwishe nta muntu ndica byo kwica kumuvana mu mubiri gutya ariko nurakaye n'uwise mwene se igicucu wese imbere y'Imana imubona nk'umwicanyi ngo yango nimba ari ibyo ngo nta kibazo ngo Imana irakubabariye
ubwo ninjiramo icyo navanye muri icyo cyumba harimo urusaku inzu ntoya hanashyushye hari igihe cy'impeshyi navuyemo mvanyemo kurwara umutwe urumva nta sengesho nahavanye nta niki nta no guhura n'Imana ahubwo navuyeyo noneho byarangiye ndwaye niberuko bisanzwe nibiki nyuma yaho nibwo naje kumva abantu batangije ubutumwa byasaga nk'ubutumwa bwiza bitaga tumumenye maze bavuye mu ideni ry'abadivantisti ariko nabo nkabumva kuri radio icyo gihe hari ikinyamakuru cyabanyuzagaho ubutumwa ntitwaza kumvikana ku kintu kimwe bavuga yuko koko Imana yababariye abari mu isi bose ntiyaba ikibabaraho ibicumuro koko ni ukuri ariko bikagaruka bigaragara yuko abari mu isi bose bamaze kubona ubugingo buhoraho yuko bose ari abana b'Imana ariko bibiri kavuga ari ryo jambo ry'Imana umwizera uwizera ibyo urupfu rwa Kristo niwe mwana w'Imana none abana b'ibyo bavuga ntago bihura koko Imana yababariye bose nta n'umwe ariko mubabasha mubizera ibyo Kristo cyangwa se iby'Imana yakoreye umuntu ari rwo rupfu ruhwanye n'igihano umunyabyaha arakwiriye nabona bavuga ati oya nta butumwa burimo nari ntarabona akazi ubwo nakoraga ibintu bisanzwe nk'uturaka dusanzwe rimwe na rimwe nkanagenda ntazi aho ndi buvana karaka ndi kuvuga ati yenda ningira ahantu ngasanga karaka ndagakora nimba n'umuntu w'akazi n'ubwo buryo nari mvuye mu rugo ndi kugenda ngeze nari mfite gahunda yo kujya Kabeza mvuye I Kanombe ngeze muri gare Kimironko ngiye gufata bisi ijya Kabeza mbona ibi posters bajya bamanika by'amatangazo byavuye giterane ariko harimo ikiganiro mpaka kuri Bibiliya ntangira ndagisoma ariko numva ntibifashe ariko mbura amahoro niba ahantu hari ikiganiro mpaka cyo kuri Bibiliya ndashaka kujyayo ndagiye ngiye muri icyo giterane aho cyaberaga hano Kimironko amasaha ya mbere urumva habanje kubaho gahunda z'igiterane gisanzwe nk'uko byateguwe ikiganiro mpaka cyari saa munani nyuma ageze ubwo naho nari nicaye sinaritaye kuri gahunda zindi ziri gukorwa kuririmba kumva basoma ijambo ry'Imana se nibe oyanjye nari ndindiriye wa mwanya w'ikiganiro mpaka kugira ngo nze kuvuga bya bindi numva yuko koko ariko kuri ku ijambo ry'Imana byabasha kujyana umuntu mu ijuru ariyo mategeko kwigengesera n'ibindi byose nkabyo ariko nanone nabyo mbifiteho ikibazo yuko bitabashije kunkiza icyaha ubwo ayo masaha yageraga y'ikiganiro mpaka mbabajije ngo ni bande bumva haba mu bashyitsi bateranye natwe bwa mbere cyangwa se no mu bizera basanzwe bateranira hano bifuza ku kiganiro kujya mu kiganiro mpaka babanza bashyitse ndamanika ndamanitse ndo wa mbere kugira ngo bahite bakiramo bitazamura ukuboko rwose cyane n'amahirwe babashyizemo n'abandi nuko uretse yuko mu bashyitsi ni njye njyenyine wabashije gutera urutoki noneho kugira ngo ikiganiro mpaka kibeho cyabaye ngombwa yuko baza gukoresha baba bizera bitorero ryabo ariko babaramo ibice bibiri urumva ni ikiganiro mpaka bitewe n'ingingo yagombaga kuganiraho abayemeza n'abayihakana icyo kiganiro cyavuga ngo kwitwa umukiranutsi no kujya mu ijuru ni ubuntu ni ugutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera cyangwa se ni amategeko n'imirimo njya mu bemeza imirimo ubwo ikiganiro cyatangiraga bampaye ijambo bwa mbere kugira ngo ngire icyo mvuga ubwo ibyo byose bashaka no kugira ngo bombe impamvu hari isomo sinibuka neza aho rikomoka ariko aho ryanditse rivuga ngo ngurangurire mu matwi izo ryarya kuwizira amatwi ntiyumva amategeko ko gusenga kwe ari ikizira bigaragara yuko rero
umuntu wese utabasha kumva iby'amategeko ibyo avuga ko no gusenga kwe Imana itakumva. Hakaba n'ubundi buryo Dawidi ati amategeko yawe arera niyo nireberamo nkamenya yuko nanduye. Ubwo rero hatabayeho amategeko n'ubundi mu bigaragara nta bugingo buhoraho uwo muntu yabona. Imirongo yose yabashaga kugeza ku mategeko n'uburyo cy'amategeko ashobora kuba yahesha umuntu gukiranuka nayumvaga nk'ibinyamakuru nyine nka bya bindi byo gusoma ijambo ry'Imana ariko ugasoma inyuguti ntusome ijambo ari ryo Kristo. Rwa ruhande rwo hirya urumva uko twarushagaho kuganira nabo ngabo twatwicaye nubwo barabizera b'iryo torero nabo bageragezaga kuzana ya mirongo babandi bumva yuko amategeko ari abasha kubahesha ubwami bw'ijuru mu buryo bwo kugira ngo iyo icyo kiganiro mpaka cyangwa iyo debate ibashe kumvikana n'uwari ufite urujijo muri ibyo bintu abashe kubyumva. Yambere umwanya neza aho hantu nubwo bwa mbere nabashije kumva ikintu ntegeze numva gukiranuka guheshwa no kwizera numvise ari ibintu bitangaje ntegeze numva mu myaka 10-20 namaze mu madini ibintu byose nagiye nkora ingendo nafashe zo kujya gusenga indirimbo amakorali naririmbyemo gufata amasomo ibyo twitaga ibyo kwibuka ugasanga wafashe hafi bibiliya mu mutwe hose ukajya hari ukayirondora kujya mu biri isilamu nkiga gusara ntazi byose ndigushaka icyangira umukiranutsi nacyumvishe mu gihe kitangana n'iminota 5 noneho numva n'ibindi nibwo numvishe na bya bindi najyaga nsomerwa byose mbyumva noneho nta muntu bimbwira noneho nkabyumva nk'ikiganiro cyakagombye kumara nk'amasaha 10 nkacyumva nko mu isegonda rimwe ntangira kumenya noneho ngira n'amatsiko hamwe narindi muri ya gahunda yo kwemeza amategeko ahubwo ntangira kubaza ibibazo ati hoya noneho hari icyo nshaka kumenya none ni ryari umuntu yizera gute nibwo natangiye kumva yuko umuntu yizera yuko amaze kumva ijambo rya Kristo akizezwa naryo yuko atakibarwaho ibya ikintu na icyana kimwe igicumuro na kimwe muri njye habaye nko kumva kugurumana nahise numva uburyo intumwa ubwo zasukirwaga mwuka wera nanjye muri njye numvaga ndimo ngurumana muri njye fatwa n'umunezero ntaza aho uri kuva ati ibi bintu ndimo bimbwire neza noneho rero hari iteraniro rya kabiri ryagombaga gutangira saa 9 iryo teraniro nicaye ku mwanya w'imbere kandi bwa mbere nari nibereye iyo nari mfite telefone kari agatelefone gato kamwe k'agatushe nabaga harimo dukino nari ndi kwikinira ariko iryo teraniro rya kabiri ubwo ryabaga n'ubundi ryashingiye kuri ibyo kwizera hari mu gitabo cy'Abaroma 5 igitabo cy'Abaroma igice cya 8 cyose batubwira ukuntu iby'amategeko yananiwe gukora ku bw'intege nke za kamere z'umuntu nibyo noneho Kristo we yakoze aho hantu hambereye umwanya mwiza cyane wo kumenya ubutumwa bwiza cyari igiteranyo cy'iminsi 3 natashye bugorobye nabwo habayeho kwicara mu magurupe yo kuganira ndikurushaho kugira ngo nsobanukirwe n'indi minsi ibiri yakurikiyeho nagiye guteranirayo numva bwa butumwa noneho numva na bya bindi mu cyo cyurajyaga mbwira kera ntangira kubyumva byose uko ndamuhamagara atari ibintu namenye ndabimubwira ati wabimenye koko wabyemeye ibyo bintu byaje muri wati ntangira no kumubwira mu bundi buryo nashima Imana mfasha gushima Imana bati rero noneho uyu munsi ntago ukiri umunyabyaha ukundi hari isomo icyo gihe natashye nakunze cyane ryo mu Baroma mu masomo ntago nkunda kumenya ibice byo muri bibiliya
ariko iryo somo naryo rya mbere isomo ryiza ntajya nkunda kwibagirwa mu Baheburayo igice cya 10:11 aho havuga ngo ubugome bwacu n'ibyaha byacu ntago azabyibuka ukundi ubwo ni wo munsi ndamenye yuko Imana itakimbaraho ibyaha kandi n'ibyo nari niziho byose si ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu avuga icyo gihe twabonye yuko Imana ijya gucungura umuntu hari urabona mu gifaransa bita ligne de temps hari past present na future ntabwo Imana yaje mu gihe cya past nta nubwo yaje mu gihe cya present nari maze kumenya ibyo bintu ngo yenda mvuge ngo ahasigaye rero nahawe oya Imana ahubwo yatangiye mu itangiriro kugeza mu iherezo byose yishyura ibyo byose uwo munsi nibwo numvishe ya mahoro Yesu avuga suko yari amahoro yuko aho hantu hari agasheke bampaye ahubwo bari bampaye ikindi kintu nari mpamenye ikindi kintu ntahansimbuka numva urukundo rw'Imana nibwo nabashe no kumenya urukundo rw'Imana kuko nge mbere najyaga mvuga yuko Imana irobanura ku butoni nakavuga ngo nubwo bibiri ivuga ngo Imana ntirobanura ku butoni ariko nge navuga ngo Imana irobanura ku butoni ni gute nimba bimeze gutya hari abazarimbuka hakaba n'abandi bazabona ubugingo buhoraho nkumva yuko ari ugutoranya kw'Imana ariko si ugutoranya kw'Imana ahubwo Imana yabihaye bose ahubwo ku muntu niba ufite guhitamo ko kwizera ibyo ariko naje gusanga nanone atari umuntu kuko mu muntu nanone ntihabonekamo icyo kintu ahubwo icyo kintu nanone gihabwa na rya jambo yahawe akizera icyo kintu uwo munsi natashye numva nezerewe njye ni nawo munsi wa mbere nasabyemo noneho gusinzira nka kwa kundi uriya mugabo wateruye Yesu mu rusengero ni Simonis ni Simoni ati noneho usezerera umugaragu wawe kuko agakiza kawe nanjye uwo munsi naravuze ati uyu munsi noneho niteguye gusinzira nkipfira nta kibazo kuko icyo nari ntegereje ku isi ni iki birarangiye naragenda gombonye wese ngashaka kumubwira ibyo bintu kuko numvaga nawe yabyumva nk'uko nabyumvishe ariko numva nabyumvishe bikababaza nkumva mbabajwe nuko atari kubasha kubyumva nkumva atari kubyumva ntabwo bigoye ariko nk'uko mbivuga gutya hari ikintu satani yanduje umuntu kumva urabona nk'umuntu nk'uko abantu tubayeho ubuzima bwa muntu wumva yuko nta kintu ushobora kubona utakoreye no mu buzima bwanjye nari narabayemo numvaga yuko udashobora kubona ijoro utarikoreye rimwe nari mu gashukwa no kutumva icyo iryo jambo ryo muri bibiliya rivuga ngo n'intwarane zibigishamo imbaraga ukumva noneho ugomba gukoresha imbaraga ariko uko nkoresha imbaraga kose ngasanga n'ubundi byanze ariko ariho hantu heza umugabo witwa Mukristo niwe wageze ngo yahageze ngatsinzwe n'urubanza nanjye byabanjije kuba yuko mbanza kureka byose nkavuga ngo nta byararangiye nimba ndo gupfa ndapfuye nimba n'ubugingo ubwo burahari sinari ngikeneye undi muntu ugaruka kongera kumbwira ngo uragenza gutya kugira ngo ukizwe kuko ibyo byose nari narabigerageje mu buryo bwose ariko uwo munsi nahoraga hari indirimbo nkundi ivuga ngo uwo munsi mpura na Yesu ubwo nahoraga na Yesu nta muntu uhura na Yesu ngo agende amaramasa ugende ukize nari meze nka wa mugore Mariya yahuye na Yesu azi yuko abantu benshi bazi yuko imbere ya Yesu bahagwa bitewe n'ibyaha babibonamo ntibamenye yuko ari we uza gukiza ibyaha ahubwo akavuga ati ningera imbere ya Yesu ni ugupfa kuko abantu benshi nk'uko twagiye tubibwirizwa bageragaho pasita arangiza kubwiriza akavuga ati abiteguye yuko imwanya mwajya mu ijuru ugatinya kuzamura ikiganza kandi umaze kubwirwa ibyakugeza mu ijuru
ariko ugatinya kuko nubundi kibonaho icyaha. Ndetse wajya no gusenga ukumva yuko ikintu kiri buze gutuma Imana yumva isengesho ryawe ni ukuri bupfukame ugashaka ahantu hari buze kuba hababaza amavi cyane, ubwabo baba ari urukumva Imana irabureba muri kwa gusenga, ugasenga winginga ubwira nk'umushefu mubi w'umunyagitugu kugira ngo mbega kumve ni ukuri bumugenza ukuntu ndagutakambiye ndakwinginze nge ibintu mu buryo bwinshi. Ku buryo wasangaga amasengesho yanjye inshuro nyinshi ibaga ameze gutyo, nayo gutakamba ndakwinginze bigende gutya, yewe nkanahiga n'imihigo nzabigenza gutya, ibi n'ibigende nzabigenza gutya. Ariko ibyo byose byari byaratumye n'ubundi ndushaho kuba mubi kurenza igihe negeze menya kimwe muri ibyo ngibyo nagenderagamo. Ariko Imana ni nziza, kuva uwo munsi nibwo namenye ubutumwa bwiza, yewe ntangira noneho ni nabwo nabwanjye ku giti cyanjye nabashije gusoma Bibiliya, nsoma igitabo cyose, tuvuga urugero nsoma itangiriro ryose, ubundi nari ntarasoma n'imirongo n'ibiri. Ariko natangiriye mu isezerano rishya kuko niho nari numvishe ubusobanuro bw'Imana yakoreye umuntu mu gihe ibindi byose byari nk'ibishushanyo. Noneho ntangira kubisoma nkajya mbyumva mu bundi buryo, kumbi byari ibi. None nuko ndasoma mu Bagalatiya hararyoha cyane, Abaroma harushaho kunsobanura neza ubuntu bw'Imana no kwizera no gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera mu buryo hari bose barabisoma. Ariko barangiza bakavuga hari uwo twaganiriye muri icyo gihe nari meze gutyo nkishaka kubwira uwo muye wese kugira ngo mubwire, yari umwe mu bo twaseganaga mu badivantisite aravuga ati ariko kwizera kutagira imirimo kwa gupfuye. Ndamubwira ati kwa gupfuye n'ubundi nyine ni ko kuri, none se iyo mirimo ni iyandika ari iyo kwizera ni iyawe, nujya kuyishaka ari iyawe iraba ari iyawe. Reka rero kwizera kuko kuri muri wowe ariko kuzamura n'iyo mirimo. Ariko nuvuga ngo ugiye kuzana imirimo nta kindi urazana, urazana ubushwambaga imbere y'Imana. Ni nk'aho rero nari ndimo mbabwira abavandimwe, njye babwira uyu munsi naho ntandukaniye aho waba uri uyu munsi cyangwa se aho wahoze mu gihe cyahashize. Ariko ngo ubuntu bw'Imana nta hantu butabasha kugera. Uyu munsi yenda ushobora kubyumva ukavuga ati oya, yenda ni ukugira ngo wikorere ibyaha. Ariko ntabwo nk'uko nanjye nari meze, ntabwo nakoraga ibyaha kuko hari umuntu wambwiye gukora ibyaha, ahubwo kamere yanjye nicyo cyaha. Ntabwo icyaha ari icyo mbonanye nk'uko cyangwa se icyo undi wari wese yakubonana, ahubwo kamere ni iyo kuvuka kwawe. Rero ntabwo wakibuza kuba uwo uri we, ahubwo uri uri we bitewe nyine no kuvuka. Ariko Imana ishimwe kuko iyo umaze kuvuka bwa kabiri muri Kristo ntabwo uba ukiri wa wundi, ahubwo uba ikindi kiremwa gishya, aricyo kiremwa gishya uba we muri Kristo Yesu. Ntabwo uba ukicirwaho iteka rya ya kamere kuko iyo kamere ariyo yaciriweho iteka ndetse igacibwaho iteka muri Kristo Yesu. Ubu ndi umwana w'Imana, si uyu murwa ubibabwira bakundwa, ahubwo mwuka wera uri muri twe kimwe n'abandi bantu b'Imana ngo niwe duhamiriza. Twebwe tubyina intsinzi duhamirijwe, ntabwo ubu tukivuga ibyacu oya, ahubwo turavuga gutsinda kwa Yesu kwabaye kwacu. Ubu nkaba nitwa umwana w'Imana, bitangiye gutuma ngiye kongera kujya ku isabato, imwe nakubitiwe nikoreye Bibiliya, imwe yatumye ibyo nariye ku munsi w'isabato byatetswe kuri uwo munsi bikubitirwa n'utundi umuntu yagendaga yongeraho kugira ngo ubashe ngo kwegera Imana. Ntabwo nabashaga kwegera Imana, ahubwo Imana ishimwe kuko ariyo yanyegereye. Ntabwo nabashaga kubona Imana, ahubwo Imana ishimwe kuko ariyo yambonye. Ubu ndi umwana w'Imana, ndavuga urukundo rwayo
kandi noneho niteguye neza ndashidikanya yuko ahari nakirata gutya ariko nirate nanone Kristo. Njye numva mu bazazamuka icyo kirere ari njye muntu uzatumbagira bwa mbere ku mpamvu zihe ntago ari ukwena ndusha abandi bavandimwe muri Kristo ahubwo kubw'amatsiko mfite y'uwo munsi mu tuganire nonaha cyangwa se banyumvishe ni ku buntu bw'Imana namwe bubashe kubageraho nk'uko bwangezeho ndi mubi Pawulo nubwo avuga ngo ni we wari uwa mbere mu b'imbere ariko nanjye ni uwo nguwo kuko ubwo bubi nibwo bwatumye nigomeka ku Mana nibwo bwari bwarantandukanyije n'Imana ariko Kristo yongera kunyunga nawe muri ayo maraso ye ku bw'ayo maraso ndi muzima muri we ku bw'ayo maraso ndi umwana w'Imana nakwifuza yuko nawe wakezera izina ry'Imana ndetse ukanaririmba indirimbo nkunda ivuga ngo ngo yabyishyuye byose nta n'igice iraririmbwa ariko naho narindi twarayiririmbaga nari mumbabarire reka nshyiraho ako gace gatoya kugira ngo byumve neza navuga ngo shimwa cyane yuko mbabari w'ibyaha na nakimwe cyasigaye byabambanywe nawe ku musaraba mutima wanjye shimu mwami na nakimwe cyasigaye kuri njye byose nkunda ukuntu mu cyongereza bavuga ngo not a part but a whole nta n'igice ahubwo byose ku Mana ntacyayimbaraho kandi kuko ntacyayimbaraho nanjye ntacyo nibaraho kubw'ibyo rero ndashima Uwiteka cyane wakoze ibyo wamenye kera isi itararemwa ikantoranya muri ndi mubi ikanyita umwana wayo izina ry'Imana rihimbazwe kubw'ubuntu bwinshangiriye kandi nifuriza n'abandi mwese mutarabasha kugerwaho n'ubu butumwa bwiza n'ubuntu bw'Imana mu rushisho yo kwizezwa n'ijambo ry'Imana atari imirimo cyangwa se ibindi byari byo byose ahubwo kumva ijambo ry'Imana mukizera iryo rivuga amahoro n'ubuntu bibe kuri mwebwe.